hano turi muri ntara ya Alberta muri city ya Edmonton. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro dufite kuri uyu munsi wa none, aho dufite abatumirwa twatumiye mu kiganiro tugiye kuganira ibijanye na community yacu hano muri Canada. Rero hano iruhande rwanje mfite umutumirwa wacu aratwibwira, dufite abatumirwa bagera kuri babiri bose bagiye kubibwira. Rero reka duhere iruhande rwanje hano. Urakaze cyane, turabasuhuje abakunzi ba Umoja Wetu. Amazina nitwa Musabye Patrick. Murakoze cyane abanyamakuru, twongeye kubashimira ko duhakaze kuri radio yanyu. Ku mazina nitwa Joseph Bineza. Murakoze. Ni karibu cyane. Joseph Bineza nawe tugiye guheraho kugira ngo atubwire mu by'ukuri ni uyu munsi wa none ni former president wa community ya hano Edmonton. Agiye kutubwira rero ese ko yayoboye imyaka ibiri yose, ese yabonye muri community nizihe mpinduka zabayemo muri iyo myaka ibiri. Mugenzi mbanje kubashimira kandi noneho mboneraho umwanya mu by'ukuri nyemerera mfate byibuze umunota cyangwa ibiri kugira ngo mbanze ntange pole ku muryango umuvandimwe twari yacu Metre Bukuru. Mwaraye mwumvise witavye Imana azira rwose impfu z'agashinyaguro. Uyu munsi tukaba turi mu kababaro kiwe rwose nk'ubwoko, murabizi ko yarafashe runini, ndetse nigeze kubona mu mwifashisha mu bitekerezo byo kumenya amateka kuri radio yanyu. So murumva ko yaradufitiye runini. Uyu munsi rero ndi umwe naje kubihamya, twabanye mu ishuri, twabanye mu buzima busanzwe, ndetse dore kuvuze na community, nigeze kuyobora community y'abanyeshuri hariya mu gihugu cy'u Rwanda imyaka y'ibiri. Uyu nyakwigendera yarambereye umunyamabanga twigana mu ishuri. Mu by'ukuri muziho byinshi, mubabaye cyane, biyongera ku muryango we n'ubwoko. N'umuntu twabanye mu bintu byinshi kandi wanyeretse byinshi, wambereye intangarugero. Bityo rero nkaba numva mu by'ukuri uyu munsi saba rwose ntanga pole ku muryango n'ubwoko, dufatikanye kunamanwa rwose kuzago n'ishyano twagushije rwose y'urupfu rwe. Benshi bavugamo mu buryo bw'urujijo butandukanye, ariko tuzi ko mu by'ukuri ntagira icyo mvuga ntabanje rwose kumuvugaho cyangwa se tanga pole ku bwoko kubw'iyo mpamvu. Maze rero kuko mwari mubivuze ati twahagarariye no community ya hano twari dutuye cyangwa se dutuye kugeza n'ubu. Mu by'ukuri mwese twarabanye. Iyi community twasanze yaragiye iyoborwa n'abandi batubanjirije manda zitandukanye. Bityo hari byinshi zagiye bibaho tubibonesha amaso, natwe bidutera ishaka ryo kugira ngo dutange umusanzu muri ico gihe, kugira ngo turebe uburyo community yacu cyangwa se aho twibumbiye nk'ubwoko bw'abanyamurenge hano muri Canada muri Edmonton by'umwihariko, kugira ngo narishiremo uruhare rw'izo twakwifuza kuba turi byo. Uwo musanzu mu by'ukuri nawe utanze, nubwo ntageze kuzo natekerezaga zose n'abagenzi banje, bishingiye ku nzitizi zitandukanye twagiye duhura nazo. Wenda twagiye tunatanga no mu biganiro bitandukanye bya mbere, ariko mu by'ukuri impinduka numva nshimaho nuko igihe cyacu dusoza nahamya mu by'ukuri twagerageje kugaragaza ubwitange n'abagenzi banje twari dufatikanyije dusoza manda, kuko mwari mwayidutoreye. Aho twasanze abambere batubanziriza mu by'ukuri twasangaga hari umuco utari mwiza, kuko nabivuze mu nzitizi, wenda niba muza kuzitubazaho. Usanga abantu batagira ameza ngaho umwaka bakeguzwa mu mpamvu zimwe zidasobanutse kandi ubona bidafite ishingiro. Iyo yaba ari intambwe mu by'ukuri numva impinduka twifuje kugira ngo tugatanga uwo musanzu ahari, kugira ngo hajeho ubundi buyobozi dusige budusimbuye mu by'ukuri. Kandi mwarabibonye hagiye ubundi buyobozi twishimiye kandi buri kudutegura ibintu byiza. Iyo ni intambwe imwe numva mu by'ukuri yabishimishije ahari, nubwo atari zuzuye byose, ariko ico ni kimwe mu zo twagerageje. Kandi nibaza ko no mu bindi wenda byimbitse mu buryo bw'imbere uruhare nibaza ko twagerageje
wenda muraza kugenda mutubaza bijanye n'impamvu yari yo runaka. Murakoze cyane. Turashimira perezida ubusobanuro atanze ku bijyanye n'imyaka 2 baramaze igihe bayobora community, avuga yuko hagiye haba impinduka zitandukanye. Patrick hano ari mu bantu bari mu buyobozi muri iyo myaka 2. Ese wowe wabonye ko ibyakozwe ugereranyije n'ijanisha, wabonye ko hari improvement yabayeho, cyangwa se urabona byibura abagiyeho uyu munsi wa none hari aho bagiye guhera byibura bakagira aho bageza community muri iyi manda igiye gukurikira? Urakoze cyane. Nanjye reka ntangire ntangapore ku bwoko bwacu muri rusange ku bibazo turimo by'intambara n'impfu zitandukanye, abantu barimo bapfa ruguru ubwoko bwacu bw'abanyamurenge. Ababyeyi turabihanganisha, abantu bari muri situation zigoye uyu munsi, bari za Bwegera muri klima batari bamenyereye, abana bari bamenyereye kuba muri klima y'ubukonje, barahanda umushasha, bararwaye ari benshi, barashonje, bafite inzara, bari mu buzima nyine bubi. Turabihanganisha, ndetse n'imiryango yabuze ababo nkuko muvandimwe wabivuze, umuryango wa Maître Bukuru n'abandi bashobora kuba barabuze abantu muri iki cyumweru, bose turabaha pole. Nkuko bivuze, twabaye muri komite yari iyoboye umuhana mu gihe cy'imyaka 2 ishize. Hari impinduka twagiye tubona, hari intambwe nkuko yabivuze, nkuko nubwo bitoba byuzuye byose ariko harimo bikeya twabonye. Nje navuga ku giti canje, uhereye nko kuva 2014 ukageza igihe iyi komite yari igiyeho, hari amaze kwegura komite 3. Ni ukuvuga ngo manda z'abantu 3 bajyaho, umuntu akegura cyangwa bakamweguza, hakazajyaho iyindi bakayeguza inshuro 3, yari kuba inshuro ya 4. Ni ukuvuga ngo muri izo 3 zose zagiye zegura igihe kitararangira. Iyi rero kuba yarihanganye, nje muvuga yuko ni ya chaîne ikomeza yo kugenda abantu bananirwa, wananigukasa nk'ubyivumburiye kubera ko wahuye n'intambara. Bitavuga kuko ino komite itahuye n'intambara, yahuye n'intambara nyinshi, ariko habaye icyo kintu cyo kuresista kugeza nyine bambutse ca kintu, mu buryo ntekereza kuko icyo kintu uyu munsi cyamaze kuvaho. Komite hari uyu munsi ndizera yuko igomba gukora, nubwo yogira imbogamizi, nubwo yogira n'intambara nk'izindi zose nibisanzwe. Ntabwo ushobora kuyobora abantu barenga 500 ngo bose babyumva kubyumva bakuyoboke bose, ariko byibuze harimo ikintu cyo kuvuga ngo ndihangana singera ahantu mbiterera abantu. Ibi bizaduhesha kuba twogera no kubindi binini, niko je ntekereza. Uvuze ikintu kijanye nuko komite z'ubushize zagiye zeguzwa manda itarangiye. Turagira ngo perezida agira ikintu asobanura abadukurikiye, abana bazakurikira ikiganiro. Uyu muco wo kweguza ubuyobozi batabuhaye umwanya wo gukora, uwo muco muri izo manda zose wagiye urangiza za manda zose, uyu muco uturuka? Navuga ko mu by'ukuri uyu muco si hano wenda ugaragaye. Mwagiye mwumva n'ahandi community zacu zigiye zibarizwa bigenda bibaho. Irukire bwere hariya muri bwira gihugu dukomokaho, ibyo nabyo birahari. Aho usanga mu by'ukuri aho abantu bibumbiye batarenze 40 bafite za mitorite zingahe, zirenga 2, bikojeje isoni kandi umuco utari mwiza. So ni umuco abawubiba mu by'ukuri babigiramo uruhare, twanenga ko ari ubujiji bwo kwimara imbaraga mu gihe bagashize hamwe kugira ngo bagire ibyo bageraho. So nibuka numva ko navuga ko ari ikintu cy'ubujiji, kuko ari bwa buryo bwo kwimara imbaraga. Uwakageze icyo yakagezeho turamuhagurukira tukamuca intege, tukamubuza icyo yagakoze kandi ataranatangira. So bivuze ngo mu by'ukuri umuco si mwiza, si umuco wo gushima, ni umuco wo kugawa, ndetse n'ubikoze n'ababikoze n'abagenda babikora bakagawa rwose by'umwihariko, kuko ubwo ni ubugwari, ni intege nke mu by'ukuri bigaragaza yuko iyo ugiye
abari ku buyobozi ngo mwegure cyangwa se muveho murananiwe mutaranagera n'ico mugakoze, bivuze ko nawe igihe yojaho ntaco yokora, kandi ibyo bigaragaza ko ikintu kiri vice versa mu by'ukuri mu bundi buryo abantu bakagombye kuza batanga ya mahirwe y'ubuyobozi buriho bwatowe cyangwa bwagiyeho ugakora ico biyemeje, mukabahaye amahirwe rwose ntimubinjirire mu nzego, mukabaha ubwo buryo kuko baba barabyiyamamarije bafitiye intego z'ibyo babifuza gutangamo nk'umusanzu, dene noneho abandi bumva bafite ico botanga cyangwa bafite gutanga umusanzu nabwo ejo nibarangiza namwe mu ayo mahirwe ukomeze twese dusimburana, hari ibyo nshobora none undi atashoboye, hari ibyo undi ashoboye njyewe ntashobora, ariko iyo byose tubihuje mu by'ukuri habaho kuzuzanya kugira ngo ya community cyangwa se hahandi twibumbiye tugira imbaraga, tugira akazoza, tugere ku ntego nyinshi zitandukanye ziba zifitiye akamaro ndetse abagize wa muryango twibumbiyemo nka ya community muri rusange. Arakoze cyane perezida ukomeza gusobanura ibyo bintu, ariko tunihuse cyane turagira ngo tubaze mutumirwa wacu hano Patrick, hano hari ikintu kivuga yuko manda imaze kurangira y'ubuyobozi bwari bushize, habaye kwicara abantu baraganira bagira ukuntu bumvikana, ariko nyuma haza kuba ngo detournement y'amatora, ntibyaba ngombwa yuko hakorwa ibyumvikanyweho, ahubwo hakorwa ibindi biri different. Rero ibi bintu nk'umuntu ushobora kuba yarabibayemo kugira ngo bitubwira ubusobanuro badukurikiye bamenye imva n'imvano, kubera yuko bamwe bavuga yuko mwicaranye muraganira bamwe batumvaga ibirimo kugenda neza muri community, ariko nyuma yaho haza kuba detournement, amatora ahita aba quick mu buryo butumvikanyweho. Ese icyo kintu wakivuga iki, wagisobanura iki? Urakoze cyane. Icyo kibazo ni nkaho cyaba ari ikibazo kirekire kugira ngo abantu bagere kuri iyo etape yo kuvuga ngo hemejwe ko hakorwa amatora ari rusange bose bahuriyeho. Byaba byiza uturutse hejuru ukerekana imbaraga zashizwemo kugira ngo abantu bahure. Twagize icyicaro, reka mvuge ku ya nyuma yaganishije kuri iyo ngiyo, habaye ibyicaro bitandukanye bigerageza guhuza abantu ubona bafite ibyo bapfuye bitanafatika, abantu nyine hakabaho nko kwirevolta, nenda mvuga ati niko kugumuka cyangwa se nyine no kwiyonkora ku bandi bantu, sinzi terme nziza umuntu yakoresha, bakaja ku ruhande. Abo bantu iyo baje ku ruhande barangiza bagasaba kuko habaho kubanegosia, bakagira ibyo bumva bifuza, noneho bakabigomba komite ibihari cyangwa abanyamuhana community, bakavuga ati twebwe turaba naba turifuza ibi. So habaho icyo kintu gifata igihe kirekire, haba inteko nyinshi z'abantu babahuza bagiye bumva, tugatora abagabo b'inyangamugayo babahuza baza guhuza abantu, hakababo tuzana ari inyangamugayo yashika tutabizi. Je nagize uruhare runini muri abo gushiraho amatsinda yarashinzwe gukemura impaka cyane cyane ko ariyo yari zari inshingano zanje muri iyo manda. Tukabazana akababo tuzana bashika tugasanga ari abantu bafite uruhande runaka babogamiyemo, aho kugira ngo bakemure ibintu bagasura bakabizanja kugeza ku munota wa nyuma. Itsinda rya nyuma rirangiye, ngira ngo nongere nabashimire, babayeho twatoye iryo tsinda, urwego rw'abangenzuzi rwahitoye iryo tsinda hari nko mu kwezi kwa mbere gutangira, tubashiraho. Abandi barabanga banga kubitaba kuva mu kwezi kwa mbere ukwa kabiri, babitaba ku minsi 30 y'ukwezi kwa gatatu. Bamaze kubitaba bashitse baraza, kubera yuko komite yari yoboye n'uyu mugabo bari bafite ubushake bwo guhuza umuhano, bwo guhuza community. Oro urwo ruhande rw'abandi bari bacitsemo, iyo bari basa nk'abantu bafite intego gusa yo kuvuga ngo basabe ibintu binaniza ariko batagaragaza ko bakeneye guhuza n'abandi. Biba ngombwa kubitaba kuri iyo minsi 30, ibyo bavuze byose bakavuga ngo twe turifuza abantu bangana gutya, mubazana turabyemera. Ngo tumare kubyemera mbivuge mbirasura, ni ukuvuga ngo muri community yose yagombaga kubona abantu babiri, ibo bari abantu bazana abantu batatu. Mu bantu batanu bagombaga kuzakoresha amatora. Hanyuma komite irababwira ati
amatora uko bimeze manda yacu yahereye iki gihe izarangira iki gihe dukurikije uko constitution ivuga abo bantu rero baze bakoresha amatora ariko agomba kurangirana n'iki gihe ntagomba kurenza icyo gihe ba bantu bahageze bahawe igikorwa baranga babandi bava muri rwa ruhande tuti ntibishoboka ko musubira kuza kutubwira ngo bizarangire kino gihe njewe ndi umwe wabajije umwe mu bayobozi bari yatsinda rindi ndababaza ati se ko murimo mwanga kuko amatora akorwa ngo arangirire igihe murashaka ko turenza igihe arambwira umuyobozi sinshaka kuvuga izina ryiwe arambwira ngo nubundi ntabwo mwari muyoboye mugende ziriya tariki nizigera muzagende nubundi mwari muyoboye bande byumvikana kuko bari abantu atari gahunda yo gutegura amatora ni ibintu byabo bihari badafite guza umuhana nibwo turababwira toke nimba bano mwohereje babona ko bidashoboka hakeremo hafi nk'ibyumweru 2 bakavuga ngo bongere bahabwe iyindi minsi izarenga twabase ni kiye kintu dushiraho iryo tsinda mu kwezi kwa mbere ryari rifite inshingano zo gutegura amatora guhuza abantu no gutegura amatora turababwira ngo ari umuntu wabitekereje kuziyamamaza yarasanzwe abizi yarabiteguye ari yamamaza kwiyamamaza muri community niyo tuvukamo abantu tuvukana nta kintu kinini bigusaba kugenda ngo uzategura ibi nibyo bagusaba ni ibintu joroheje usanzwe ufite kubura umunyamuryango niba bitange muri iki cyumweru kimwe kuri izi tariki mukoresha amatora dutore ubuyobozi baranga bamaze kwanga bashizeho n'iryo jambo riva muri komite yabo ivuga ngo ni mugende n'ubundi ntaco mwari muyoboye mwebwe itariki zanyu zigeze zo gusoza manda yanyu muzagene nta kibazo n'ubundi mwebwe nta kibazo icyo kintu rero komite iricarira biribona ni sabotage biba ngombwa ko tuvuga ngo hagomba gukoreka amatora kuri izi tariki mwabyemera mutabyemera nuko amatora yabaye rero ariko ahanini nje mvuga yuko nuko twarimo dukora ikintu abandi badashaka bagapretendinga bashaka kugaragaza ko bashaka amahoro naho twebwe dufite umutima wose w'amahoro kuko baje bavuga ngo turifuza ko muduheza abantu bangana nimubazana turifuza ko akoreka ikintu tukacemera twe tukagira ngo bafite ico kintu cyo guhuza umuhana ndibuka hari nakandi kantu nshobora kuvuga wenda kagaragaza ibyo bintu twebwe baradusabye haje urundi rwego rwo hejuru rwaje ngo ko rurahuza kugira ngo abantu bazaje muri federale uwari umuhuza araza saba komite aravuga ngo nimuza n'umuntu n'urundi ruhande rurimo ruremera mwebwe mu mutangaje muri federale twe twabataye ntidushobora gukora iryo kosa ngo dutange umuntu mutamuhawe na community yose iri rusange twe turabyanga ariko abo bandi bo nje mvuga bagiye mu ruhande biyonkoye ku bantu ibo byaraboroheye kuvuga ngo bafate umuntu ngo bavuge ngo bamwohereje ibo ntacu umuhana ubumwe ntacu babwiye ariko ico nababwira navuga nuko ni inyungu zabo igihombo kizabageraho iyo utawuyoboka nimbuto mbu wautera n'uwawe ntazakuyoboka izo ngaruka nabo bazazisibira yego urakoze cyane kuri ubwo busobanuro utanze ku bijyanye n'icyo kijyanye n'amatora turi kumwe na perezida nibyo yoboye manda y'imyaka 2 uyobora community utanga serivisi iyo ashobora gutanga ibyo byose hari imbogamizi wabarahuye nazo ese izo mbogamizi wabarahuye nazo bishobora kuba hari bimwe byaba byaragize imbogamizi bitewe n'izo circumstances zabayeho mu gihe uri ku buyobozi burya mu by'ukuri ikintu cyose kiba gifite impamvu mugenzi wanjye bikomejeho akora ku bintu bijyanye na federal inzitizi twagize n'umuzi wose naho waturuka ndi mu bantu bamwe bari bahagarariye za community hano muri iki gihugu ngira ngo sinzi bavugaga ibintu ko babyumva aba ari byo wenda nzira mugabo dore ko twari twibumbiye mu ishyirahamwe rya federale ririmo zindi mituwarite ziba mu zindi ntara ariko waje gusanga mu by'ukuri bikorerwayo twagiye tunabivugana mu minsi yishize gusanga mu by'ukuri ni ibintu bikorwa mu mwijima bidasobanurirwa b'abaturage bakeneye service zikenewe za nyiri bwite ugasanga ko baravuga ibintu iriya umugabo dore ibintu bifatika
bahuzwaga kenshi n'ubutabazi bw'ibibazo biri iwacu cyane cyane iyo federo ni mu nshingano zayo nico yari ishinzwe. So ariko waje gusanga bakeneye ubufasha n'imisanzu iva mu banyamuryango ariko batamenya badasobanurirwa iyo ya misanzu iyija nabihabwa n'ikigiye gukora. Ndibaza ko mu by'ukuri mu byagiye bigaragara wenda nk'inzitizi zatumye naho bigera by'umwihariko muri community tuyobora hano igaragaramo ibyo bibazo nuko twabihagaze imbere turabyamagana ku mugaragaro ku bari bahagarariye federale n'abari bayigize turababwira ati ikintu ntigishoboka. Urugero wenda no guhamo ikintu kuba specific habayeho nk'igihe kimwe mu by'ukuri umusanzu w'amafaranga yo gufasha abantu iwacu dore ko bagize igihe mu bibazo ariko bwa musanzu wacu mu by'ukuri hari ibindi bintu byashizweho mu buryo tutazi ngo BGN mu buryo budasobanutse tutazi izo nzego ico zishinzwe zitigeze zisobanurirwa abanyamuryango. Ndibaza ko namwe mutigeze muhabwa umwanya wo gusobanurirwa izo nzego ariko izo nzego ugasanga nizo bashize imbere niryo pfundo ry'ibibazo n'uyu munsi byagiye biba mu macakubiri y'ubwoko aho usanga BGN dore noneho hajemo n'ibindi gakondo tusa zose ni amatsinda agenda agarukamo tujura uburyo bwo kugenda bacamo abantu bakagira aho barutisha bamwe abandi bakabatsindagira. Ibyo ngibyo rero mu byo twabonye turabivuga turanabinenga zabayemo impamvu yo kuduhagurukira kaho twari duhagarariye hano community hano biba ngombwa ko bagenda binjira mu banyamuryango hano babaha kugumuka. Nahita mbyite kugumuka niko byanagenze mugumuke mwanga ubuyobozi mu bunenge dore wumvise n'amagambo bavuze ati n'ubundi ntibatuyoboye kandi baradutoye ku manywa y'ihango. So ibyo ngibyo ugasanga mu by'ukuri ni ikintu kimwe cy'intege nke zagiye zigaragazwa kandi zifite ipfundo n'inkomoko z'izo nzego za federale zagiye zibaho zikora mu buryo bw'urujijo bw'umwijima zifashijwemo n'izindi n'amatsinda duhuza yagenda agahuza abantu mu bindi bihugu ngo ni BGN. Ibyo byose ni ibintu abantu bagiye bavugaho kenshi byagiye bigira ingaruka mbi mu kuducamo mu kutuvangira mu gutuma abantu batavuga rumwe kandi twari umwe kuva kera. So ibyo rero bigaturuka ku bantu bamwe mu nyungu zabo mu buryo budasobanutse. Wambwira ute niba dutanze umusanzu wacu hano nk'abanyakanada woherezwa muri Amerika ku muntu runaka ngo ari we uko turafasha abari muri Kongo. So ico kintu wambwira wansobanura gute ko ico kintu mu bundi buryo gifite ubuye busobanuro. So numara uvuga ngo umuyobozi wa federale kurakorera ubwoko uhagarariye mu gihugu so ico ntugisobanuye. So twabivuga ni mu byo nagerageje kuvuga ati iki kintu ni kosa tuzi ubwoko bwacu aho butuye ni mu bohereza ubufasha bagereho how come izi nkunga n'ubufasha bwacu buja ku muntu runaka bugaca muri Amerika mu zindi nzego tutazi ntabwo tuyobowe na Amerika n'inzego za amasosiyasiyo y'Amerika bafite ibyabo bafite za mahoro ngira ngo bifuza ko tuba ngira ngo anda niyo amahoro mu yani magambo kandi bitazanashoboka. So kibaza ko mu by'ukuri ipfundo n'umuzi wagiye kururuka ukaza kugera naho habamo kugumuka kwa bamwe muri twe baragenda bajiyo bazogire umugisha nico nabifuriza ariko si byiza ariko intandaro n'inkomoko y'ibazo n'umuzi mubi waturutse kuri ico kintu citwaga federale yo mucuka itarabayeho itaratowe n'abanyamuryango mwigeze mubona dutora nani hano. So n'ubu dufite ikindi naco citwa ngo federale tutigeze tugira mu ruhare rwo gutora niba mubizi ngira ngo hari federale mwatoye hano muzi ariko twitwa ngo dufite abayobozi tutigeze twitora. So izo ni ingaruka zimwe mu bintu bigenda bimunga community zacu. Ejo aho usanga umuntu karitirirwa umuyobozi abo ayobora batamuzi batazi n'uburyo yagiyeho sivyo ni intenge rero. So ikintu cyose kigomba kiza kuvugwa mu izina abantu bakazamenya ese ko turavaye ko turagana he tubwire n'ibindi twigira ku bantu ndetse biduhe n'isomo n'ibihugu turimo mu zukuri biduhe ishusho nziza tugomba kwigiraho. Kibaza ko mu zukuri mu nzitizo waruvuze naho indandaro y'ibintu byose byagiye biva ariko tunabinenga twagiye tubona na bamwe mu zukuri babishigikira barimo bari bihaye kuyobora ayo makomisiyo ngo ko baraduhuza
kandi ubona bashirika ibintu birimo amafuti bidasobanutse, barimo abantu twubahaga n'abandi hano muzi duturanye mu zukuri, bamwe hari nk'abamwe bakoraga mu nzego z'ubugenzuzi twabanaga hano, ariko ku mpamvu zabo bwite nibo bahagurutse ubuyobozi bashobokamo mu buryo bugaragara mwese muzi, ndetse ibyo byaje kugaragara nuko bari biteze ko bagiye kuja mu zindi nzego arizo zizo zidasobanutse, so biza no kunagaragara mu by'ukuri n'ubugwari mu yandi magambo. Izo zose abantu bakwiye kuza banenga ikintu mu izina ejo kugira ngo tugire wa muco wo kuza dukorera muri transparency. So nibaza ko mu by'ukuri mu ncamake navuga ibyo bintu muri aya magambo niba hari icyo nakongeraho guco umuvandimwe avuze. Kenshi nje nenga mu buzima bwanje nuko iyo umuntu hari abantu bariho cyangwa babaho guhora buri gihe barwanya abandi bantu, ugasanga nkuko nari mvuze izo manda 3 zose zagiye zeguzwa, harimo elema zimwe zagiye zikora zigwanya abo bantu kugira ngo begure inshuro 3 zose. N'ubu ngubu muri manda ishize abo bantu kandi bagarukaga ku isonga ry'abo bantu. Kibaza sika aba bantu bagira iki, bidusaba iki twebwe nk'abamambure ba community kugira ngo dutahure bano bantu, tubone ko bano bantu ari abanzi ba community n'abanzi b'imbaraga, kuko iyo wigwanya niko kwimara imbaraga. Twagombye kuza dutahura tukamenya ngo uyu muntu icyo abantu batumvikana. Rero sinagitangaza mbonamo kuko abantu bashobora kutumvikana mu bitekerezo, ukagira ibya bitekerezo nkagira ibyanje bitekerezo. Bakunzi ba Moja TV and Radio, mu by'ukuri turi mu kiganiro kijanye na community yacu hano muri Canada muri rusange ndetse na hano dutuye muri Edmonton. President abikomojeho avuga ku bijanye n'imbogamizi, ndetse na mugenzi wacu hano Patrick nabi abikomojeho, ariko mu by'ukuri turagira ngo twibaze ikibazo kandi wenda muza gusubiza abantu dukurikiye. Federale hari abantu mu by'ukuri batayisobanukiwe batanayumva, kandi mu by'ukuri mu buyobozi mwe mwarabyumvaga wenda kuturusha. Ni gute ijyaho itorwa n'abande bigenda gute? Mubivuga mu magambo makeya kugira ngo n'umuntu wese uzakurikira ikiganiro azabashe kumenya ubusobanuro bw'ikintu, kubera ko benshi baheze mu rujijo bumva gusa izina ariko mu by'ukuri batazi ubusobanuro bwa cya kintu. Yego. Federale uko bivuga ikangira ngo ahanini kugira ngo yitwe federale ni ukubera nkuko kino gihugu dutuyemo tuzi kuko kigira ubuyobozi bw'ama province, noneho akaba n'ubuyobozi buhuza ama province cyangwa aribwo bw'igihugu cyose ya Canada yose akaba aribwo bwitwa federale. Ni nko mu rugo rwego byari byakozwe, ariko ibi byacu rero bya community ayandi mu ma community mu ma province abaturage baritorera bagatora babayobora. Hanyuma federale kubera ko bitabagaho ijya gutangira n'abantu batarenze 4 bafashe bashiraho umuntu umwe, noneho wa muntu umwe bafata abandi bantu bari bahagarariye ama community, tuvuge uhagarariye mu zindi province, uhagarariye Edmonton, uhagarariye Calgary, Winnipeg, gutyo aba bari bo bazamuka abari igira organe isa nkigize federale. So nabandi babandi urumva kera abantu bashinze ca kintu, hakaba nabandi bagiyemo bitazwe, ariko nta muturage wigeze ashiraho federale. Yewe nta nuwari uzi ngo federale mandate yayo ni ugukora ibi nibi. Kandi njewe muri abo batekereje igihe ca federale yajaga kujyaho nabayema, ariko ntabwo byabaye ibintu byanogejwe, abantu bari bakibitekereza. Tuja kwisanga dusanga kera abantu babayeho, ariko abantu bari kuvuga ati byose abantu ubwo barimo bagwira muri Canada, abantu bagomba kwiorganiza bakagira ukuntu ama community yacu ashobora kuzahura akagira ibyo ahurizaho. So federale rero ntiyatowe. N'uyu munsi nubwo tuvuga ngo federale yavuyeho, baragenda bazana ngo ni neza. Sinzi nimba ariyo yahindutse nimba ariyo federale, nimba ari yini ntuze gusa nzi kuko hari abanyohereje barambwira ati Ineza Development Network ibintu nkuko ya federale ibivuyeho. Urumva ni ibintu byose bikogwa nta baturage babasha kuba bonyine kwihitiramo ico bagomba kugira. Tukabigereranya wenda n'andi ma community amwe namwe agenda akagira organe, urugero nkano hakujya muri Etazini bakagira iriya bita mahoro. Mahoro iratorwa, abaturage baratora.
amakominote yose agatora oro twebwe iyi yacu hano ntidutora kuko nta batoye ariko tukitwa ngo irahari none amazina n'ibiki ugasanga ni byari bigisaba urugendo rurerure ko abantu bicara bakabyumvisa abantu bakadefinisa mandate za community cyangwa province n'iza federale hanyuma abaturage bakabyumva bakabasha gusobanukirwa ibintu. Tugiye kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu aho turimo kuganira ku bijyanye na community yacu muri rusange tutabezinze ku kintu runaka cyangwa se ku muntu runaka, turavuga entire community, challenges, ibibazo cyangwa se ingumbagamizi zagiye zibaho ku myaka 2 ishize. Mu by'ukuri tugana ku musozo w'ikiganiro turagira ngo duhe president umwanya atange ubutumwa ku banyamuryango ba community ya Edmonton no kuri ku bantu bari muri yo federal uyu munsi wa none, koko muremeza yuko uyu munsi wa none ntayihari kubera yuko byakagasabye urugendo runini kugira ngo iyo federal ibashe kubaho. Rero turagira ngo president atange iyo message kugira ngo n'abantu bose bazakurikira ikiganiro babashe kumva iyo message. Murakoze cyane. Ntabwo turi mu banenga ibikorwa byiza pe, turanenga ibintu bitanyuze mu muco. Mu by'ukuri ubutumwa natanga kandi bufitiye inyungu akazoza ku rubyiruko cyane cyane, dore nibo bari kuhakubitikira. Abakora ibyo bintu bakagombye gutanga urugero n'umucyo ni abantu bakuze, ari busanga batanga urugero rubi nk'urwo, nibaza ko ari uguhemukira akazoza ku rubyiruko kaba abantu bari kuvukira hano, bari gukurira hano, kuko ejo nibo banyiri bayobozi ba communities ejo, nibo banyiri igikorwa abanyamuryango bejo. So nkibaza ko aho hantu mu by'ukuri abantu bagende bakosora iyi mico n'iyi myitwarire yo gukora ibintu mu buryo budasobanutse. Abantu iyo habaye igikorwa runaka, dore ko ukomoje ko federale en fait en terme ya federale ubundi yari nziza, habe na leta turimo mu by'ukuri igizwe na federal. So izina ubwayo ryari ryiza, ariko uburyo barikoresheje nibwo bubi bwatumye habamo ibibazo bigenda bivukamo, kubera ko iyo federale yagiyeho abantu batabizi, noneho barya bagiyeho bakora ibikorwa mu nyungu zabo zidafitiye inyungu abaturage nabo bafitiye gahunda gufasha. Natwe ubwacu ba nyiri bwite titwabisobanura ngo tumenye iyo federale ko yari nziza niki hayitumarira. Noneho by'umwihariko tunabyinjiramo turabimenya, tume ducukumbura dusanga mu by'ukuri imirimo wa mugani siryo zina, ibikorwa byayo siryo zina. Dusanga mu by'ukuri ibyo bakoreragamo imbere muri federale cyitwa federale mu yandi magambo kitari gifite statique, kitari gifite inyandiko nimwe, kitari gifite amategeko namwe. Ariho munza gukomoza mukomoje ngo kandi kazina kaje kuza. Ako kazina natangiye kukumva ico gihe tukiyoboye tukiri muri nani mu buyobozi. Twageraga igihe tubabaza ati si ibintu mwatangiye gute, mu tuzobaho tudafite amategeko yanditse atuyoboye, tuzotuvuga ngo dukora ikintu byibuze ikintu gihari gisobanurwa n'abanyamuryango. Abari mu buyobozi mu mutwe wabwo ngo urabona ngo twarabitekereje ngo ariko ngo turanabifite ngo hano ngo tuzatuvuga ngo twitwi neza, tukabiseka nyine ikiganiro inama ikabi ikintu nyine kimwe gisekeje neza, none tukabigira n'urwenya. Naho ni cari gihatswe nyine kizavuka ejo, dore ntugiye nyine ya manda nyine hageze igihe cyo gusa n'abashaka kwifuza ko waje ubuyobozi mu buryo buri official kandi bunyuze mu nzira y'umuco yo gutora abagomba kuyobora. Mu by'ukuri cari gishikiyo, cari igitekerezo ciza, ariko bije kuzamo bizamo nanone mu zindi nzira z'uburyo bwo gutsikamira abantu bamwe, kubera ko byari birimo n'ubundi abari babiyoboye bari bafitemo amacakubiri yo gukandamiza bamwe cyangwa se kuvangura no gucamo ubwoko. Izo byarabaye no bihamya. So nizo zagiyemo imbuto zazo zararushe zitugeraho aho nta community twibumbiyemo, baje baducamo aho bagenda babwira ngo muze twibumbire tugire indi community. Iso ni igisebo community zibiri z'abantu muri city imwe. So urumva iyo ni buwe buryo bwo
bw'ubuyobozi cyangwa se nakaye kazoza duteganyiriza abandi bantu kaba nabwira mu by'ukuri abanyamuryango ba community rwose kurangwa n'umuco mwiza w'ubumwe ndetse n'igihe rwose waruvuze ati sizo federale zirazwi mu by'ukuri sinzi ko abantu bazisanga muri ico kintu cyitwa neza batigeze basobanurirwa banatora so kizamera nka ya myaka twamaze turi mu gisirahiro tutazi ibyo turimo ngo ni federale ifitwe n'abantu bafitemo inyungu zabo mu bundi buryo batahagararira uruhare rwo gufasha ubwoko cyangwa se mu nyungu z'ubwoko so naba rero sinzi mu by'ukuri ababirimo n'abitwa abayobozi babo ukuntu wemera guhabwa inshingano z'ikintu utanatorewe utazi naho uburyo baguteretseho so ibyo ni ibintu bimwe n'umuco mubi abantu yanenga navuga mu by'ukuri ejo n'ejo bundi tusiga isoko nziza y'abantu bakiri bato urubyiruko abakuru ko baragenda babamo ejo bazashiraho ubuyobozi biyumviyemo bitoreye kandi ubuyobozi bufite mu yandi magambo kazoza gushira hamwe no kubaka umwe bw'abanyamurenge dore ko ari ingenzi ku bumwe ari nabyo byakanadufashije kugira n'akamaro ku bibazo biri hari iwacu uno munsi tubumva ariko usanga no kubikemura biri mu kubikibazo bitewe nuko tutari umwe biturutse muri za nzira za bya bintu bigenda bikorwa mu buryo bw'umwijima so nkavuga mu by'ukuri ibintu bizayivugwa mu mazina ibintu bivugwa mu mazina igikorwa kigiye kugisobanurirwa abanyamuryango bamenye ico bagiye gukora icarico ejo kuko nibo baba bazi inyungu zacu ntabwo muza biza bagatereka abantu ikintu kitasobanuwe ejo usanga niko kunaniza n'abanyamuryango mu buryo bwo kuyoboka na bwa buyobozi so nkibaza mu by'ukuri wenda nasoza bashimira kandi nakangurira ubumwe bwacu nk'abanyamurenge komeza guca uwo muco wagiye wokama ama community abari hano n'ahandi hano by'umwihariko gusenyera ku mugozi umwe dore turusige n'irage ryiza rwose ku batoya urubyiruko ruri gukurira muri bihugu kandi tunabahe n'amahirwe no kubatoza ejo kuzagira ubuyobozi bwiza haba ari mu gihugu cyangwa se mu zindi nzego zitandukanye murakoze cyane abari badukurikirana kuri Umoja Wetu TV and Radio by'ukuri dukomeje kubashimira umwihariko yo kudushyigikira no gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu bitandukanye hano kuri Umoja Wetu TV and Radio rero nakagaruka tuzakomeza kubana mu biganiro bitandukanye n'abatumirwa batandukanye tuzabatumira rero turifuza yuko twazatumira buriya buyobozi bundi butumvishe kimwe na manda y'ubushize hanyuma nabo bakagira ibintu bitandukanye bagiye basobanura kuri ibi tumaze kuvuga byose nabo ndizera ko ayo mahirwe bafite hano kuri Umoja Wetu TV and Radio mu by'ukuri nakagaruka murakoze cyane muzakomeze kuba mu biganiro byacu tuzakomeza kuba ibiganiro bigiye bitandukanye bibasobanurira bibahugura kugira ngo dukomeze gufata umurongo mwiza ukubakana murakoze cyane reka mbabwire ngo bye nakagaruka kuri Umoja Wetu TV and Radio bye